Vuga Basiki Comedy. Yewe we, ariko utu tuntu tuba turi muri phone ndatwemera kabisa. Yewe we, dusekeje dute? Yewe, utujama si utu dushyano tumeze dute? Bimeze bite, Trap? Ni bisabaga basiki. Uba uri kwica kwirebera utuntu nyine kuri phone. Mba ndeba udusito turi impundo dusekeje kubi. Njyewe ibyo ngibyo ntabwo bisetsa cyane. Uzi ibintu bisetsa? Ni udusitori mba ndi kwibuka. Udusitori? Hari udusitori nibuka kera twabagaho turi abana, nkumva turashekeje cyane pe. Dore hari igihe wasangaga wenda nk'abana bagiye nko gutashya, ugasanga bagiye gutashya bagezeho batangiye kwikora utuntu tw'abana nyine. Utwo tuntu nanjye mwibutse numva dusekeje pe, ariko ubu ngubu ntiyabikeho, ntabwo mbizi. Ngo namuse. Dore hari n'igihe, hari agasitori ngiye kukubwira nyine kamwe. Hari igihe nari ndi mu rugo nyine turi gutara. Muri gutara ibitoki. Uzi ko inawe yabaga ari uruntu rw'uruzeru nyine, noneho ari urwobo nyine, ku mpande hagiye hariho amakoma nyine. Nari nicaye ku bikoma, bari kujya bamereza ibitoki, ngenda shyiramo. None igihe ndi gushyiramo ibitoki byose namaze kubishyiramo, icyo gihe urabizi nyine abantu b'abana nyine twambaga uruntu rw'urupira gusa, hasi nta kintu twambaye. Ndabyibuka, nanjye nararwambaye. Noneho ndangije, igihe ndimo ndi gutara nyine ari gutyo bimeze, ndi kujya mbigenza gutyo shyiramo. Narangije gutara, mpagurutse, guhaguruka biranga. Byatewe n'iki? Ahubwo nanjye nibajije iki, si ibintu byagenze bite? Mpagurutse nkumva biranze, hari uruntu rusa nkaho ruri kunkurura. Ndebye neza nsanga imari yanjye yahezemo, nsanga nayo ntagikaze. Ivamo iteze. Nanjye ibyo bintu byarantunguye pe, ibyo bintu kuvuga ngo imari. Imari bayitara pe mu bitoki. Nanjye narayiteze, numva ibintu birangiza. Iyo ugira umwaka bagahungiza witisha. N'ubundi barahungiye. None ibi ntabwo byari byoroshye pe. Nanjye ako kantu rwose nawe ndureka ukakumva karashekeje. Noneho reka nze nkurangirize story nyine. Karasekeje kabisa. Bagiye kureba, naricaye guma aho ngaho, bakajya baza guhungiza. Hashira iminsi 3 baje guhindura, ariko nyine iyo minsi yari ishize nicaye aho ngaho, numvaga wagira ngo nayo igenda. Bagiye guhindura, sanga nawe yabaye imineke. Yabaye nkaho we nawe yahiyeho. Iri kunyoka yirukangiye. Mbere yasaga umukara, none ubu ngubu yari yabaye inzobe. Yasaga umuhondo. Yatangiye ubundi gushya. Ako utayitandukanya n'ibitoki. Ubundi hari igihe nk'umuntu iyo nza kuguma, bitewe n'uko bari babizi, iyo baza guhindura nawe, hari igihe umuntu ari kuyikoramo yagize ngo nayo ni umuneke, ariko ari kubatira uruneke n'urusore kabisa, yari igisore pe. Iyi story irasekeje mwa gabasi kago, uri igikenya kanguhe story yanjye. Mbwira tara nari nanjye ndakumva. Buriya nanjye nisekere pe. Buriya abantu b'abana sinzi uko baba bameze. Kera ndibuka turi abana, urabizi twakoraga agakungu, ariko nakoraga kwibagirwa kubi, nibagirwa nta kintu nibuka. Ariko dukora uruntu rw'urugomo, byajyanwa mu masaha angahe, saa 3, tukajya ahantu twajyaga gutashya nyine habaga ikigomero. Ubundi mukajyaho mukigaragura. Tukajyamo tukigaranzura, tukoga, umva ngo twajyaga kuyashabira. Ahubwo mwebwe mwe ndi kumva mumeze nk'ingurube mwaragera ngo ni ugushabira ngona. Noneho bamwe amazi tumaze kuyahaga, ariko njye ntabwo nayahaze, abajama twari turi kumwe bw'ubwana, aho ngubu babaye ababosi. Wasangamo n'abagabo. Amaye inka, abagabo gusa se ntabagore? Ubu ngubu muriya mwagenda mukiyogera. Ubu ngubu twarakuze, ntabwo dusigaye twibagirwa. Noneho bavamo baragenda, njyewe numvaga ntabwo navamo, numvaga natarayahaga. Baragenda baratashya, bamaze gutashya barahambira. Urabizi nyine ntabwo nta makabutura twambaraga. Nayo makabutura se avuye he? Tumaze gutaha barahambira, njyewe naha nankwinyuye. Ngeze mu rugo nsangana n'abahari, nanjye ni ndi ntakareka kwijya mu gakaritsiye kwikina n'abandi bana, sinzi ukuntu, ariko nakundaga gukina ikibuguzo. Nageze mu gihe nandi kugica, ntangiye kugica, nagiye kubona uruyoka ruzamuye impanga. Ego, uruyoka nyaruyoka. Urudubi. Rufite umutwe. Kasakumiro noneho. Sinzi ukuntu ntegeye inyuma ngutya. Imana y'u Rwanda. Mbona nabwo rwegeye inyuma. Umaze kwegera inyuma, cyarwa ruterezanya. Mpita nabaza. Maze gutabaza, haza abantu bazanye ibibando. Bagiye kureba basanga nambaye ubusa, basanga ni imari yanjye. Ubwo iyo byihuse numva ndaseka ngatembagara. Buriya rero imari yawe bagiye kuyitonora, bagiye kuyikubita ukajya. Ndeba ibibando bagiye kuyikubita, nkumva yewe n'ibidubi byaragowe. Ariko rero, ariko story z'abana zisekeje kabisa. Ziba zisekeye, uwambya nimba abungu nabo ariko bameze. Ibyo byashoboka. Ariko twe twari dukabije. Sawa nyereka comoke nyine naribi. Comokaga basi, uzajya uza udusitori tw'abana twakoze kera tujye tutwibutsa da, tutwibutsa. Ukomeze umbwire ibyo bintu uko biba byitwaye, erega tuba tunakiwe. Ko mbyibutse numva bisekeje, ariko namwaye. Ni ngombwa ngo ntabwo wabura kutamwara nubwo aba ari ibyawe. Ubonye. Gabasiki Comedy.